GPS ni umwuka wera. Iyo umwuka wera yabaye muri twe, agatura muri twe, akagendana natwe, akaba muri twe, ntabwo dutembaga. Atembera mu mva, atembera areba iby'ikuzimu, areba iyerekwa mu buzima bwe mu gusinzira, abona ko hari umugore umukeneye, ukeneye imbabazi no kugirirwa neza. Abona ko wundi yirukanyemo abadayimoni ari we nshuti ye ya mbere imukunze cyane. Imana idufashe cyane. Kuko Kristo Bibiliya iratubwira ngo ntiyazanywe no gushaka izindi, yazanywe no gushaka izazimiye ngo azikize. Mva hari abajya bampamagara ngo mbasengere muri ubwo buryo, ati giyewe mbanza naramenye amaraso ariko nimumbabarire munsengere Imana ingirire neza. Nibyo, ariko Uwiteka uyu munsi yemeye kuguha imbabazi. Nicyo cyamuzanye, no gushaka no gukiza icyazimiye. Byaha Yesu arabibona. Ibyo wakoze mu rwihisho ari mu ijoro ry'igicuku ukaba uzi ko bitagaragara, Yesu yarabibonye. Ibyo wakoze mu gihe cy'umwijima yarabibonye. Ibyo wakoze mu rukerera arabireba. Ibyo ukora mu gihe cy'imvura nyinshi yarabibonye. Ibyo wakoze aho wari wiherereye ivuga ngo ndi mu gihugu kitari icyanjye yarabibonye. Ibyo wakoze ubikorera inyuma y'itorero ryawe usengeramo yarabibonye. Ariko icyo ashaka ni iki ngiki. Kristo akizuka, feri ya mbere yayifatiye hehe? Yarirutse ayifatira kwa wa mugore yirukanyemo abadayimoni. Haleluya, amen. Yiruki mu isi, ubu ufite icyaha gitukura tukutuku, ube waramenye amaraso menshi angana iki, munyarwanda, munyamahanga, muvuga butumwa, muhanuzi, uwo ari we wese wamenye amaraso uyu munsi Yesu turabasuje bene data bavandimwe mugiye kujya mudukurikirana umunsi ku wundi kuri uyu muyoboro wacu kandi wanyu. Imana yo mugisha aho muherereye hose kubwo kujya mudukurikirana kenshi, kandi nzi ko tuzagendana neza cyane. Ndabasuje rero muherereye hose, amajyepfo, amajyaruguru, uburasirazuba n'uburengerazuba, umujyi wa Kigali, ya diaspora n'abari hanze y'u Rwanda. Gusa nabarondora ngo mbaze ko muri benshi cyane kandi uzadukurikira, byatubana kenshi. Sindi njye ndi kumwe n'umukozi w'Imana imbere yacu, muramubona kuri kamera zanyu, muri kumureba muri hose. Dutangiye tumwakira. Murakoze, ugize neza kunyakira. Nitwa Ntaganda Marcel. Ndi umugabo ushima Yesu. Ndi umuvugabutumwa, ndi umuhanuzi. Mu gihe gikomeye, ntabwo njya mpanura igihe icyo ari cyo cyose, ni igihe gikomeye. Uwiteka yavuze gira utya ndakora. Yego, Imana ibamugisha. urakoze cyane, wumva ikaze. Ndakeye kuvuze Ntaganda Marcel, abenshi barahita bamumenya, hari abamuzi, ntabwo ari ubwa mbere mubonye, kandi n'abamubonye bwa mbere murasobanukirwa, menye ngo ni muntu ki, yaje kujya tubwira iki, muzajya mumubona hano umunsi ku wundi. Wumva ikaze, wumva wisanzuye, byanga byakunda ntiwakicara nta kintu Imana yaguhaye. Nkuko uvuga uti ntago nza mu gihe cyose kibonetse, ngenza mu gihe gikomeye. Yego, niyo mpamvu naguha umwanya ariko ukabanza utangira n'isengesho kugira Imana ituyobore mu buryo bwose tugiye kujyamo. Murakoze cyane, mureke tujye imbere y'Imana twiragize Imana kuko niyo mugenga wa byose. Mana data wa twese ushobora byose uri mu ijuru, Mana se w'umwami wacu Yesu Kristo, Mana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo, ukaba Imana yacu twiringira ku manywa na nijoro. Turagushimye muri iki gicamunsi, turagushimira ubuntu bwawe n'imbabazi n'urukundo tugiriye, kongera tukubonana, tukongera tugahura twese turi bazima. Izina ryawe niryubahwe, izina ryawe nirihimbazwe, izina ryawe niryamamare. Turagushimira uko utwemereye uyu mwanya, komeza udufashe n'ijambo ryawe tugiye kumva, utugirire neza. Ntaba ari twe, izina ryawe nirihabwe icyubahiro, kandi ukize imitima y'abagiye kuryumva. Ufasha abarishaka n'abatarishaka bose, ribagirire umumaro, ribahindure kuba ibyaremwe bishya. Urakoze kuko uri umunyembabazi, urakoze kuko twumva. Tugirire neza nk'uko bikwiye, Imana yacu igira imbabazi n'ineza, maze dushoboze tukubere mikoro, wivugire, maze ubutumwa bwawe busakara amahanga yose, ndetse bukuri igihugu cyacu, bukize imitima y'abarushye n'abaremerewe.
ni mu izina rya Yesu Kristo tubisabye twizeye, Imana irakoze, amen. umwanya ni uwanyu. Murakoze cyane kunyakira, nanjye ndabashimiye kuko mwagize ubushake bwo kuntumira tukaba duhuye muri uyu mwanya. Ntabwo twaherukanaga, njya ngerageza kenshi gutambuka hamwe na hamwe dukwiza ubutumwa bw'ijambo ry'Imana ndetse n'ubuhanuzi Imana iba yadutumye, ariko uyu munsi wa none twongeye kubonana, hari ijambo rindi ku mutima, umwuka w'Imana ari kumpata kubwira abatuye isi, abatuye igihugu cyacu, abatuye intara dukomokamo natwe ubwacu, ndetse n'abaturanyi duturanye n'abavandimwe tuvukana, namwe ubwanyu nk'abanyamakuru duhuza tugakorana. Turisome rero nkuko tumaze gusengera ijambo ry'Imana riri mu gitabo cy'ubutumwa bwiza bwanditswe na Mariko, ibice byaho ni 16. Reka dusome twumve uko havuga ku murongo wa 9. Mariko 16 umurongo waho wa 9 haravuga ngo Yesu abonekera abigishwa be. Umurongo wa 9 ugatangira uvuga ngo nuko amaze kuzuka mu museke kuwa mbere w'iminsi 7 abanza kubonekera Mariya Magadalena uwo yirukanyemo abadayimoni 7. Waragenda bibwira ababanaga nawe, asanga baganya barira bari mu majune. Nabo bumvise yuko ari muzima, abonywe nawe ntibabyemera. Hanyuma y'ibyo Yesu abonekera 2 muri bo afite indi shusho, bagenda bajya imusozi. Nabo basubirayo babibwira babandi, nyamara ntibabemerera nabo. Ubwa nyuma abonekera abigishwa 11 bicaye bafungura, abagaya kubwo kutizera kwabo no kunangirwa kw'imitima kwabo, nuko batemeye abamubonye amaze kuzuka. Arababwira ati, mujye mu bihugu byose mwigishe abaremwe bose ubutumwa bwiza. Imana idufashe cyane, kandi Imana ibahe umugisha abakurikira ijambo ry'Imana kuri mugoroba. Nibyo koko ijambo ry'Imana dusomye hano riratubwira ku butumwa bwiza umukozi w'Imana Mariko yanditse, abwirijwe n'umwuka w'Imana, akurikiranye neza iby'urupfu rwa Yesu, akurikiranye neza iby'izuka rye, akurikiranye neza abazutse, uko yazutse abo yabonanye nabo ku munsi wa mbere w'iminsi 7. Yesu Kristo amaze kuzuka, umutwe w'aya magambo abonekera abigishwa be, ni kuvuga ngo Yesu abonekera abigishwa be. Ku murongo wa 9 hari ijambo rivuga ngo amaze kuzuka mu museke kuwa mbere w'iminsi 7 abonekera Mariya Magadalena uwo yirukanyemo abadayimoni 7. Imana idufashe cyane. Hari abantu benshi cyane tujya dukunda kuganira, tukaganira ku butumwa bwiza, tukaganira kuri aya magambo, ndetse twaganira bagahamata ibibazo bati kubera iki, kuki yazutse ajya kureba umuntu nk'uyu wari ufite abadayimoni, wirukanyemo abadayimoni, ndetse ugaragara nk'aho yari maraya, kuko uyu mugore yigeze kumuzanirwa n'ubundi bamushinja ibyaha by'uko yasambanye, by'uko ari umunyabyaha. Ariko noneho Yesu Kristo aramubabarira, arangije amubwira tugende wihane ntusubire, kuko niwongera abadayimoni bazikuba 7. Ntabwo byatinze umugore asubiriye, abadayimoni bikubye 7 bamubamo, binjiramo, batura muri we. Yesu Kristo arongera ahura na wa mugore, kuko umugore yari yaramaze kumenya neza umutabazi cyangwa se umurengezi, Kristo umwana w'intama w'Imana umukiza. Aravuga ati ibyo byose nubwo ndwaye, nubwo abadayimoni bamereye nabi cyangwa banyinjiye, mu bigaragara hari umukiza, mfite undengera, mfite untabara, mfite ushobora kunkiza ibi byose bikamvaho. Ubushize yankijije abari bagiye kuntera amabuye, uyu munsi wa none naracumuye kuri we, nkora icyaha kandi yarabimbujije,
ndacumura ndasambana nsubira mu cyaha cy'ubusambanyi, none abadayimoni 7 banyibasiye banyinjiyemo bambujije uburyo, ndabakizwa n'iki? Reka ndebe Kristo umwana w'intama w'Imana uwaje kunkiza, wankijije ubushize, n'uyu munsi ashobora kunkiza. Haleluya. Imana yacu yo mu ijuru nidufashe cyane. Arahaguruka aravuga ati reka ngende nsange Yesu kuko niwe wenyine mfite nk'umukiza ushobora kundengera. Aragenda atera intambwe ajyayo. Yesu Kristo nta gutinda amwirukanamo abadayimoni 7. Akimara kubirukana, Yesu yabirukanye ari mu minsi ye ya nyuma yo gupfa kwe. Ariko Yesu mu rupfu yapfuye abwira abagore n'abana ngo biririre n'ubugingo bwabo, ntabwo yarayobewe ko ari uwo yakije abadayimoni 7. Uwo ni wamushotaga ku mutima, no mu rupfu rwe yinjiye abona ko umunyembabazi uzikeneye ari babajwe n'icyaha cye. Kuko uyu mugore icyo nasobanukiwe nkoresheje gusenga no gusobanuza umwuka w'Imana, uyu mugore yari maraya. Uyu mugore yari akomerewe n'icyaha. Uyu mugore yari afite umusaraba umuremereye wo kunanirwa kwihana. Ariko ku munsi we wo gukizwa abadayimoni, uyu mugore yizeye Kristo, aramwiringira nk'umukiza we, amwiringira nk'ukomeye cyane mu buzima bwe. Uyu mudamu abona ko ubuzima bwe umukiza nta wundi ari Kristo umwana w'intama w'Imana. Ari nabyo nkwifuriza kuri uyu mugoroba wowe unkurikiye, uri inaha mu Rwanda, uri mu mahanga, uri mu modoka ugenda, aho uri hose wumva ubutumwa, uri mu kazi kawe, uri mu nka zawe uragiye, uri mu kazi kawe ukora, aho uri hose mu biro byawe wumve ngo ubutumwa. Kristo akubera umukiza kuko niwe wo kwiringirwa mu bihe bikomeye, mu bihe by'amage. Mu bihe bigoye Kristo ajya dutabara. Mu bihe uyu mudamu atari gukira aba badayimoni, ngira ngo yajya kujya mu bapfumu, ababaye mu isi murabizi kuvuza, ababaye no murabizi kwirirwa wirukanka uvuza ukuntu bigoye, ariko ntabwo gukira kwa badayimoni kwari koroshye. Ariko Yesu yaramukijije, umudamu yiringira Kristo arakira. Mu rupfu rwa Kristo rero, mu bagore bari bamuri inyuma baherekeje Yesu agiye kubambwa, bariraga inyuma ye ababwira ngo mwiririre n'imiryango yanyu n'abana banyu. N'uyu mugore yari arimo, ariko umugore we ntiyarizwaga nuko Kristo apfuye gusa, ahubwo yarizwaga nuko abuze umutabazi n'umurengezi wo mu bihe bibi bye yakundaga kubamo. Imana itugirire neza. Amen. Umudamu aravuga ati ndekizwa n'iki? Uwari umukiza wanjye arapfuye, uwantabaraga aragiye, uwandengeraga aragiye, uwankizaga abagome bagiye kuntera amabuye aragiye, uwankizaga abadayimoni aragiye, noneho nindamuka nongeye ndakizwa nande? Imana idufashe. Ndakizwa nande? Ese uyu munsi wakizwa nande? Uyu munsi nde wakugirira neza? Ntabwo ari mama, si papa, si umugabo, si umugore, si amafaranga, si ubuyobozi bwagukiza, ahubwo uyu munsi urakizwa nande? Ni Kristo umwana w'intama w'Imana akagukirisha amaraso ye. Amen. Imana itugirire neza. Umugore rero aravuga ati ndakizwa nande? Mu rupfu rwa Yesu nta kindi kintu mu gupfa kwa Yesu yajyanye ikuzimu, yagiye ababajwe no gupfira abanyabyaha. Noneho yibuka umugore urimo umukurura, ufite rukuruzi yo kumushaka. Umugore avuga ati aragiye, noneho ndapfuye, ibyanjye birashize, ibyanjye birarangiye. Yesu Kristo mumva atembera, mumva atembera, areba iby'ikuzimu, areba iyerekwa mu buzima bwe mu gusinzira, abona ko hari umugore umukeneye, ukeneye imbabazi no kugirirwa neza. Abona ko wundi yirukanyemo abadayimoni ari we nshuti ye ya mbere imukunze cyane. Imana idufashe cyane. Kuko Kristo Bibiliya iratubwira ngo ntiyazanywe no gushaka izindi, yazanywe no gushaka izazimiye ngo azikize. Yazanywe no gukiza icyazimiye, yazanywe no gukiza abarushye n'abaremerewe n'imitwaro y'ibyaha byabo. Yazanywe no gukiza abasambanyi, turemerewe mu busambanyi, turemerewe mu bujura, turemerewe mu bugome, turemerewe mu rwango. Nicyo cyamuzanye ngo adukize, aradutabara, yemera kutumenera amaraso ye. Imana nidufashe cyane. Kristo Yesu nahimbazwe. Amen. Kristo amaze gutembereza amaso arareba, abona wa mugore akeneye imbabazi.
byanze bikunze Kristo mu kuzuka kwe yaravuze ati nkizurwa mu bapfuye nta feri yindi ndi bufate ndaruhukira kuri uriya mugore w'umunyabyaha ushaka ko muhumuriza. Haleluya. Imana nibifashe cyane ati ndaruhukira kuri uriya mugore mbanze muhumurize, muhihumure, muha amahoro, muha urukundo rwanjye, muha imbabazi zanjye, muha ishimwe ryanjye, muha amahoro yanjye, ayumve, yiyumve mu bumana, yiyumve mu mana data wa twese n'umwana n'umwuka wera, yiyumve. Nta kindi ndi bukora. Kristo akizuka feri ya mbere yayifatiye hehe? Yarirutse ayifatira kwa wa mugore yirukanyemo abadayimoni. Haleluya. Amen. Yirutse ajya ku buntu witwaga iki? Umunyabyaha. Ngira ngo umuntu birukanyemo abadayimoni natwe iyo turi no turamutinya. Uravuga uti muntu arwara abazimu. Wabona bamurebosha n'abazimu uriya ntiwamenye ibye. Ariko Yesu siko yavuze. Yaravuze atoya umunyabyaha niwe wanzanye, ngomba kumwegera. Wicika intege, Yesu nicyo cyamuzanye. Mu busambanyi bwawe nibwo bwazanye Yesu ngo agukize. Gukubagana no gukina n'ibyaha, gukora ibizira kwawe, gukora udacika intege mu byaha nicyo cyamuzanye. Ubusinzi nibwo bwamuzanye ngo kurengere. Ubwicanyi bwawe nibwo bwazanye Kristo. Witinye muhamagara aho uri, araza agusanga kuko icyamuzanye n'ugukiza umunyabyaha ahava akagera. Ngo nuko kwa mbere y'iminsi 7 abonekera wa wundi yirukanye mu badayimoni 7. Haleluya. Biranshimisha iyo ngeze hano nkumva ndanezerewe nkakomera. Nkavuga nti nta kibazo mfite, ejo hazaza ndaba muzima, ejo nzakira, none ndakira, mwisaha imwe ndaba nkize. Umwanzi nubwo anyibasiye, Kristo umurengezi wanjye arahari. Satani toka. Amen. Tukirukana Satani mu izina rya Yesu. Umuntu derukana guhura n'umuntu arambaza ateko n'umuntu wabimbaje narindi kabuga. Nandi mukazarambira atari kumase ko nize kukubona wagiye mu ntege nke. Wagarutse ute kundi bugarukanye imbaraga n'amavuta niki cyabiteye? Naramubwiye ndicisha make. Tugira GPS kuba bizi neza cyane ku binyabiziga. Umuntu ufite ikinyabiziga hari ukuntu afata ikamyo yamara kuyigura agashyiraho GPS akavuga ati aho igiye hose nzajya menya aho iri. Isaha n'isaha nzamenya aho iri. Ku munsi wari wose niyiguye ikagenda ikagwa mu ishyamba rya Nyungwe, arashakisha akazamenya ngo akagari yaguyemo naka. Yiguye ku Kamonyi aramenya ngo yavaga Ikibungo, ivuye Tanzania, yarazaga igeze Ikibungo irakomeza yari neza, igeze Kigali irakomeza yari neza, igeze ku Kamonyi irazimira, yazimiriye mu kagari akanaka. GPS ikabyerekana nk'ikimenyetso cyahizwe ku kinyabiziga. GPS ni umwuka wera. Iyo umwuka wera yabaye muri twe, agatura muri twe, akagendana natwe, akaba muri twe, ntabwo dutembaga. Haba ku cyabivuze ngo nubwo yagwa 7 azabyutswa n'umwana. Haleluya. Amen. Nabwiye nuko Imana ihembura. Yarampembuye ibona ko ntakwiye gukomeza kurebera ngo mbe hasi, mbe mu bigeragezo by'umurimo w'Imana nabagamo bikanga, umurimo ukagorana, n'imivurungano y'isigoye, n'ibigeragezo tugenda ducamo bigoye, n'intambara tugenda ducamo zitugusha zishaka kutuvana mu gakiza k'Imana. Ariko GPS iri mu buzima bw'umuntu ari wo mwuka wera w'Imana, ntabwo azimira. Nubwo yagwa 7 azabyutswa n'umwami. Haleluya. Amen. Imana itugirire neza. Nuko umugore rero kubera ko yaramaze kugira GPS y'imbabazi z'Imana ahora asaba, byaje kwandikwa muri we kibi kimenyetso kiba kuri we. Imbabazi z'Imana kibi kimenyetso kimuranga. Guhora akeneye imbabazi z'Imana mu mutima we kibi kimenyetso kimuranga. Biba ngombwa ko Yesu ari kuzimu areba mu isi abona ko nta wundi azabonekera kizuka. Nigeze abonekera abagabo 11 bari abakunzi be, Petero na Yohana na Andereya na Yakobo, ntabwo yabarebye. Nigeze areba Mariya na Yosefu bamureze, na Mariya wamubyaye ashwi data. Nigeze areba abatambyi bakuru, oya. Nigeze ajya kwa abagabo biyemeraga ngo agenda bakange ba Pilato nabandi baciye imanza abwiye ati mva mugenge mubyara umwana mbyara umurozi. Ntabwo ariko Yesu akora.
Yesu yazutse, feri ya mbere ifatira ku munyabyaha, yirukanyemo abadayimoni barindwi, amubwira ati ndaje, imbabazi z'Imana ziracyariho ku buzima bwawe. Haleluya. Imana ibagirire neza cyane. Ndaje, imbabazi z'Imana ziracyariho ku buzima bwawe. Araza aramubonekera, aramubwira ati rero genda umbwirire abigishwa ko nazutse. Abigishwa banga kubyumva. Yesu yarababonekeye, arabagera, arababwira, abegera, arababwira ati mva mwahemutse, nabagaye kubwo kutizera kwanyu, kubona mwabwiwe, kubona mwatekererejwe ibyanjye, mukabwirwa ko nazutse, mukaba mwanze kubyumva. Nabagaye kubwo gushidikanya no kwizera kwanyu, kubwo kutizera. Nabagaye. Ariko nta kindi navuga, nimugende mwigisha ibyaremwe byose ubutumwa bwiza, kuko mpawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi. Nimuhaguruke mugende, ibimenyetso bizagendana namwe, muzasengera abarwayi bakire, muzirukana abadayimoni mu izina ryanjye bahunge, imirimo yose yo kwizera muzayikora. Imana ibagirire neza. Amen. Nimugende. Ariko ikintu gitangaje, njya nkunda kubaza abantu, ari nkawe ubu tuvugana wowe unyumva nkurikiye kuri mugoroba, ese uzutse mu bapfuye wajya he? Nihe wabanza? Munyamakuru, wabanza he? Ngira ngo wabanza kwa papa wawe, ngira ngo wabanza kwa mama, ngira ngo wabanza mu bavandimwe, ngira ngo wabanza ku mugabo wawe, ngira ngo uzutse wabanza kwiyereka umugore uti sheri nazutse sha, babagome banyicaga bankubita amacumu bose bakozwe n'isoni. Ariko ntabwo Yesu yabanjaho, kuko icyamuzanye si ukujya mu bavandimwe gusa, ahubwo Yesu yazanywe no gukiza icyari kigiye kuzimira, kikabona ubugingo buhoraho muri Kristo Yesu. Imana itugirire neza. Amen, amen. Nuko ijambo ry'Imana Imana yampaye kuvuga kuri mugoroba, yambwiye ngo nkubwire wumve kukomeye, uyibwire imitwaro yawe, uyikoreze imibabaro yawe, uyereke ibyaha byawe. Ntabwo ari bibi ku buryo itabibabarira, ntabwo bitukura ku buryo itabigira umweru. Imana yacu irashoboye, Kristo wacu arashoboye, yiteguye kukubabarira. Abarushye n'abaremerewe, banyarwanda, banyarwandakazi, Kristo yiteguye kubakira akababarira. Benshi bajya bavuga ngo ntabwo bishoboka, benshi ngo byararangiye, benshi ngo nta myaka 100 tuzamara. Ariko igihe cy'imbabazi cyawe niki? Kristo Yesu akakubabarira, akagukiza, akakurengera, akakuvanaho ibibi, ibyaha byawe uyu munsi. Imana itugirire neza. Amen. Nukuri njya nezezwa cyane na Kristo, kuko atigeze azanwa no gushaka mama we. Yezuka ashaka mama we yagiye kumureba, yaraza aho Mariya yamusize. Yezuka ashaka Mariya Magdalena, uriya wazanye na nyina, aza kumureba ngo bamushyireho ibihumura. Yezuka ajya gushaka ba Marita, byari byoroshye. Ariko yaravuze atoya, hari uwo nirukanyemo, wa mu Mariya disi we, navanyemo imyuka mibi, nkwiye kumwegera. Wa wundi ujya wararwaye amahembe, ngomba kujya kumwegera kuko hari abamuteza amahembe. Kristo arakwegera ku buzima bwawe uyu munsi, agukiza imyuka mibi yoherezwa n'amahembe. Akwegeye, muhamagara urebe, nicyo cyamuzanye. Nugukiza amahembe mu izina rya Yesu, nugukiza abazimu akirukana, nugukiza imandwa na karande. Haleluya. Amen. Imana itugirire neza. Yesu Kristo nezezwa n'ikintu cyamuzanye, cyazanywe na misiyo nziza. Ntabwo yigeze aza misiyo y'abapagani, misiyo yo gushaka amafaranga. Yesu yajya guturisha, yari kubona amaturo ahagije. Nta nubwo yari kwemera kudupfira kuko yari kuba umukire, yari afite ibitangaza byinshi agendana nabyo. Yesu Kristo yaje ari umurengezi, yaje ari umutabazi, yaje ari umukiza w'abari mu isi. Ubu ufite icyaha gitukura tukutuku, ube waramenye amaraso menshi angana iki, munyarwanda, munyamahanga, muvuga butumwa, muhanuzi, uwo ari we wese wamenye amaraso uyu munsi, Yesu arakweza dededede akubabarire. Nicyo cyamuzanye. Ntabwo Yesu yigeze azanwa n'izindi nyungu. Iyo azanwa n'amaturo bari kuyamuha kuko yari afite ibitangaza byatuma bayamuha. Iyo azanwa n'amaturo ni Kana k'i Galilaya, agiye mu bukwe bw'Ikana bagombaga kumuha kuko yabatuburiye ibyo kunywa baranywa barahaga.
niyo baranasinze ibyo ntimuzabimbaze njya numva abapagani bambwira ngo Yesu ko yatubuye inzoga biramureba ibyo yatubuye sirayimari icyo nzi nuko yongereye ibinyobwa bakanywa bose bagahaga bakanezezwa nuko banyweye bati wa muntu afite ibitangaza muri we uwo munsi yaturisha yari kubona ibingana ikibavandimwe byinshi cyane bene data ba Kristo inshuti z'umusaraba yari kubona ibingana iki Yesu ntiyazanywe na misi y'amaturo mube maso mwegera Imana musenge mwegera Uwiteka ababarira ibyaha nta kindi cyamuzanye rero ni ukubabarira ibyaha nezezwa n'iyo nkuru ya Yesu nezezwa nuko Yesu nta kindi cyamuzanye nicyo bisobanura kuri uyu mugore ni ukubabarirwa ubusambanyi bwawe ni ukubabarirwa ubujura bwawe ni ukubabarirwa ubwicanyi bwawe ni ukubabarirwa ubugambanyi bwawe ni ukubabarirwa ibinyoma byawe ni ukubabarirwa urwango rwawe ni ukubabarirwa umujinya wawe ni ukubabarirwa ikizira cyose ni ukubabarirwa guterekera kwawe ni ukubabarirwa kuraguza kwawe ni ukubabarirwa kurogesha kwawe ni ukubabarirwa ibizira byose uko bingana kuko yazanywe no gukiza no gushaka icyazimiye kugira ngo zigire zite zibone ubugingo izo yaje gushaka izi ntama zazimiye bene data bakundwa inshuti z'umusaraba banyarwandakazi mukunda Kristo n'abatamukunda ndabifuriza kuronka imbabazi z'Imana wikiheba uri umukristo wikiheba uri umupagani Kristo yazanywe no gushaka icyazimiye uyu munsi muha ubugingo bwawe uyu munsi muha umutima wawe uyu munsi muha ubwenge bwawe uyu munsi muha imbaraga zawe uyu munsi muha amaso yawe ayayobore umuha ijwi ryawe ariyobore umuha ubwenge bwawe awuyobore umuha umubiri wawe awuyobore umuha irari ry'umutima wawe ariyobore kuko nicyo cyamuzanye ni ugukiza icyari cyazimiye kuko iki nicyo kimenyetso cyerekana icyari cyazanye Kristo kuko Kristo yagombaga kuzuka ajya gushaka abakiranutsi nkawe ariko si bo yashatse yazutse ajya gushaka abo yirukanamo imyuka mibi bigaragara ko akamaro ke kamuzanye ari ugukiza imitima yarirushye kandi iremerewe umunyabyaha yasenza baba yarira atakira ibyaha bye akurura Kristo cyane bigatuma Kristo amwegera kugira ngo amubabarire ibyaha Imana nibagirire neza uyu mugoroba ntabwo turi butinde ntabwo turi buvuge byinshi icyo naringambiriye ni ukubagezaho message ivuga ngo icyamuzanye Kristo kuri wowe ni ukugukiza ubusambanyi bwawe ni ukugukiza ubujura bwawe ni ukugukiza ubusinzi bwawe ni ukugukiza ubugambanyi bwawe ni ukugukiza ubwicanyi bwawe ibyo ukeka ko Yesu atababarira ukavuga ngo ugiye gupfira mu byaha Yesu arabibona ibyo wakoze mu rwihisho ari mu ijoro ry'igicuku ukaba uzi ko bitagaragara Yesu yarabibonye ibyo wakoze mu gihe cy'umwijima yarabibonye ibyo wakoze mu rukerera arabireba ibyo ukora mu gihe cy'imvura nyinshi yarabibonye ibyo wakoze aho wari wiherereye uvuga ngo ndi mu gihugu kitari icyanjye yarabibonye ibyo wakoze ubikorera inyuma y'itorero ryawe usengeramo yarabibonye ariko icyo ashaka ni iki ngiki ni ugukiza ubugingo bwawe kuko ari cyo cyamuzanye ni ugukiza imitima iremerewe irushye kandi igowe n'ibyaha Yesu arakubabarira Yesu araguhindura Yesu arahindura ubugingo bwawe kandi neza ntabwo ndi butinde iyi minsi tuzakomeza tuganire ngira ngo muri no minsi tugiye kujya tubonana cyane kuri umuyoboro wa Comrade TV nubwo ari ubwa mbere mugezeho ariko niwo muyoboro twashyiriyeho kugira ngo tujye tuganira na bene data n'abakunzi b'umusaraba bose ndetse n'abatarasobanukirwa Kristo bumva ko ari abanyabyaha Imana irababarira uwumva ngo ndi umutinganyi Imana ntiyambabarira Imana irakubabarira ngwino upfukame wihane Imana irakubabarira ikwirukanimo abadayimoni b'ubutinganyi ni imyuka mibi kubona urengera uko Imana yaremye umuntu ukinjira mu bidafite umumaro ihane Imana ikubabarire aho wumva ko Imana itagukiza ngo uyu muntu namunize gutya ngo niyo ndyamye mu nzozi ndamurota njye numva hari abajya bampamagara ngo basengere muri ubwo buryo ati giyewe mbanza naramenye amaraso ariko nimumbabarire munsengere Imana ingirire neza nibyo ariko Uwiteka uyu munsi yemeye kuguha imbabazi nicyo cyamuzanye ni ugushaka no gukiza icyazimiye warazimiye uzimirira mu bugome warazimiye uzimirira mu bugambanyi wica bene so wica bagenzi bawe ugambanira bagenzi bawe ubirukanisha mu kazi ubakorera ibyangwa n'amaso y'Uwiteka ariko Uwiteka Imana agira ati ndakubabariye uyu mugoroba uyu munsi wa none ihane kandi wihanire kureka
Imana ibagirire neza. Kuri uyu mugoroba dufatikanye dusengere abantu bose bumva bashaka urukundo rw'Imana n'imbabazi z'Imana, bumva baha ikaze Kristo mu bugingo bwabo ngo abagirire neza, abababarire, maze nabo uyu mwanya abe mu bugingo bwabo, kuri uyu mugoroba abumanukire nk'uko yazukiye uriya mugore yirukanye abadayimoni 7. Ababyifuza Imana ibahe umugisha, mufukameho muri abari mu modoka mwegame mutuze dusenga Imana, abari mu ngendo mukomeze mugende mwizeye dusenga Imana ibagirire neza. Kandi Imana yo mu ijuru, Imana se umwami wacu Yesu Kristo, Imana ikiranukira kutubabarira, itubabarira ibyaha byacu, itubabarira ibibi byose twakoze muri iyi minsi itambutse. Bene data, Imana ibahe umugisha kandi Imana ikomeze ibakomeze. Nta magambo menshi nari mfite yo kuvuga uyu munsi. Muri no minsi hari ubutumwa mfite tuzakomeza kuganira, turi kubusengera ngo Imana ibusobanure neza, ariko mu gihe bitarasobanuka turacyategereje icyo umwuka avuga, turacyategereje kumva icyo umwuka abwira amatorero. Ntabwo bikwiye ko twihuta, ariko ikiriho ni iki yambwiye ngo banzu babwire ko abarushye n'abaremerewe aribo banzanye mu isi ngo mbaruhure. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Mana data wa twese uri mu ijuru, Mana murengezi w'ubugingo bwacu, turagushimye mu izina rya Yesu. Turagushimye kubw'ijambo ryawe, turagushimye kubw'ubuntu n'imbabazi, turagushimye kubw'urukundo tugiriye, ukabutweretse kuri uyu mugoroba, ukabutubabariye ibyaha byacu. Babarira abanyabyaha bose mu izina rya Yesu, babarira abanyarwanda bose mu izina rya Yesu, babarira ababishaka n'abatabishaka. Imbabazi zawe nizibabeho, kuko ababishaka ubababariye, ahari n'abatabishaka bazabona ko babasize mu bibi, ejo bihane bahindukire bakugarukire. Icyo twifuza nuko ijambo ryawe ryagwira muri twebwe, rigahora rihindura muri twebwe, rigahindura abari mu Rwanda n'abari hanze y'u Rwanda, bagahinduka mu mitima, tukaba abana b'Imana by'ukuri. Izina ryawe niryubahwe Yesu. Urakoze kuko uri umunyembabazi kandi ugira neza, urakoze kuko ubabariye abantu bawe, urakoze kuko twumvise. Ni mu izina rya Yesu Kristo tubisabye twizeye, amen.